Ni kuri uyu wa gatatu nibwo abafatanyabikorwa b'umushinga wa Rekinki basuye ibikorwa bigiye bitandukanye bagiye bateramo inkunga bigamije kubungabunga ibidukikije. Umukozi muri kampani ya EcoGreen ikora imbabura zivuguruye ndetse n'ibicanwa byazo bitangiza ikirere asobanura icyo kuri ubu ngubu bishimira. Amazina yanjye nitwa Bayizere Isaie, nkaba ndi Quality Management Officer hano kuri iyi kampani. Imbabura dukora ni imbabura zitanduza ikirere, zishobora gufasha kurondereza ibicanwa, zikagabanya agaciro k'amafaranga umuturage yashoboraga gukoresha mu gihe yakoreshaga ya makara asanzwe cyangwa se inkwi zisanzwe. Mu bihe byashize twakoraga tudafite uruganda, ariko turashimira abafatanyabikorwa bose uburyo ki bagiye badufasha mu buryo butandukanye kugira ngo dushobore kugira uruganda. Aho dushobora gukorera imbabura zigabanya ibicanwa cyangwa se zivuguruye, tukanakora n'ibi bicanwa byacu, icyo kintu nicyo cya mbere twishimira. Groupe Scolaire ya Kabuga ni kimwe mu kigo cyahawe amashyiga avuguruye. Uhagarariye ababyeyi barera muri iki kigo asobanura uko byari bimeze mbere y'uko bahabwa aya mashyiga, ndetse ibi bikaza no gushimangirwa n'umuyobozi w'iri shuri. Nitwa Mbonyinshuti Fidele, ndi perezida wa komite y'inteko rusange hano mu kigo cya Groupe Scolaire Kabuga Catholique. Aya mashyiga twarayishimiye cyane kuko yaje ari igisubizo haba mu bicanwa cyane cyane mu kubungabunga ibidukikije, ari naho tunashimira Leta y'u Rwanda cyane idahwema ifatanije na Leta y'Ubudage itarahwemye kudutekerereza ko twagira uburyo bwiza nk'ubungubu bwo gucana bugezweho. Kuko hambere twacanaga kuri muvero n'ubundi zisanzwe, ariko twakoreshaga hirya hano hino twishakamo ibisubizo, ariko aho iri shyiga riziye ryabaye igisubizo kuko ryadufashije mu bijyanye n'imirimo, mu kwihutisha akazi no mu kugabanya ibicanwa. Kandi mbere hari igihe twakoreshaga arije twigeze gukoresha, urugero ntajya nibagirwa arije twigeze gukoresha fuso ebyiri mu kwezi, fuso ziriya nini cyane bidutera ikibazo cyane ko nkanjye nkahagara ababyeyi byanteye ikibazo cyane, ari nako twatangiye gutekereza uburyo twashaka uburyo bwo kubona ibicanwa. Kubw'amahirwe rero Leta yacu idahwema kudutekerereza, tubona haje abafatanyabikorwa Leta y'Ubudage ifatanije na CNV n'inani ma proje atandukanye, noneho baraza turareba batwereka ko twabashakira aho gukorera, tubereka tere ko tuyifite n'ubushake we, ndetse dushyiraho n'imbaraga zacu. Noneho rero kugeza kuri uyu munsi rwose byatubereye igisubizo cyane. Murakoze. Nitwa Nkunza Jean Bosco, kandi umuyobozi wa Groupe Scolaire Kabuga Catholique. Turishimye cyane kubw'aya amashyiga meza agabanya inkwi kandi agateka vuba, kandi n'ibiryo ntibishirire. Kumva rero ari igikorwa cyiza cyane JZ yadukoreye, kugabanya inkwi ugateka neza muri smart. Tutarabona aya mashyiga cya mbere nk'abakozi bo mu gikoni wasangaga bapfunagurika kubera imyotsi. Tutarabona amashyiga nyine barakererwaga kubona ifunguro, cyane cyane nyuma saa sita ugasanga ni amasomo yabo ntabwo agenze neza, ugasanga iyo minota irahangirikiye, ariko ubu ngubu byose bimeze neza. Umukozi mu mushinga w'Abadage wa JIZ asobanura intumbero y'uyu mushinga ndetse akanagaragaza icyo bawitezeho. Hano turi uyu munsi ni ku kigo cya Groupe Scolaire ya Kabuga, aho umushinga Rekink Project uhafite umushinga w'icyitegererezo wo kubaka amashyiga agenewe ibigo binini byakira abantu, by'umwihariko turi ku ishuri, aho ayo mashyiga ashobora kugabanya imyuka ihumanya, agabanya inkwi cyangwa ibicanwa dukoresha duteka. Ikindi ibyo byose bikaba binashingiye ku kubungabunga urusobe rw'ibigize ibidukikije. Rekink rero ni umushinga wateye inkunga n'umuryango w'ibihugu by'Uburayi New European na Leta y'Ubudage na Leta y'u Rwanda bafatanyije na GIZ ushyira mu bikorwa ku bufatanye na SNV. Ukaba ari umushinga ufite intego zo kugeza ku muryango nyarwanda amashyiga avuguruye 500,000 mu gihe cy'imyaka 5, ukanubaka ubushobozi bwa ba rwiyemezamirimo ko mu gihe cy'imyaka 5 muri 2025, aho ba rwiyemezamirimo bazaba bafite ubushobozi bwo gukora amashyiga 200,000 buri mwaka. Twishimira rero ubufatanye buri hagati ya Leta y'u Rwanda n'abandi bafatanyabikorwa, kandi uyu mushinga waciye muri programme ya Endeav akaba ari nayo ikurikirana ibikorwa by'uko umushinga ushyirwa mu bikorwa umunsi ku munsi. Tukaba twishimiye yuko umushinga uzatanga ibisubizo bigaragara ku muryango nyarwanda.
ni mu gihe insanganyamatsiko igira iti noza imitekere ukoresha amashyiga avuguruye wizigamira ndetse unarengera ubuzima bw'ibidukikije. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali.